Yuko unkunda, kumba ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love, no love. Ngo iyo ukunze uba ukunze. Ushaka guhabwa ugende. Simbiza. Simbiza ariko. Tugende. Tugende. Simbiza. Sha, nta nubwo uzanshobora no mu bukwe. Ntangira. Ubu se mu bukwe uzanshobora ubise ugusaza. Uzi no mu bukwe abafite imbaraga nzaba nariye. Terura koko ntuterura abageni. Sha, warariye. Ndarya nyine. Yasebeye. Umva se sha, uri kumwe n'umukobwa ntusuhuza no Muraziranye se? Umva se, uretse upfa kugenda se, umukobwa mwiza nkawe uri kumwe na mayibobo nk'iyi ngiyi, uri kumwe na mayibobo nk'iyi ngiyi. Mayibobo ninde uzi ubuvuzi? Haguserika ariko noneho njye ndumiwe. Reka nkubwire, umukobwa mwiza nkawe, oya, usa nk'irirenga. Ngiye kukubwira ibintu bitatu ubundi nigendere. Icya mbere, uri kumwe n'umuntu mayibobo. Reba imbutura yambaye, reba imbutura, reba imbutura. Icya kabiri, ameze nk'imbwa yuriye urugi. Uyu ni umuntu muba muri kumwe? Ukirirwa wivuna. Oya, reka nkubaze, ubundi nimushaka mugende wohohe satu, ibyo ni ibintu bikureba. Ntareba abandi bafite amafaranga. Nyine kamaze nkubwire, umwanya coguza ikofi gutya gutya. Nkawe Gutya. se w'umuntu uri gusebya umugabo wanjye, uri kumusebya. Jewe wowe niyo mpamvu mba nanze kugira amagambo nkabivuga nyiri bwite ahari. Ntunyara ku buriri? Vugisha ukuri. Oya, vuga ngo ntunyara ku buriri. Cogoza, cogoza. Ehe, reka nkubwire ikintu utari uzi kuri uwo mutipe, nyamara nzi amazimwe. Umva shogo, wazibye ukavana umuntu. Nkabivuga uhari. Ni ukuri uri kuca inyuma Icya yawe. mbere, uretse Ubundi se uhagaze wowe uri mu umva rata. Se turi kuka? Ajya witwa Jori, ubwo ni Jori uri kumwe na Kibogo. Dore umva rata nkwibwire, uretse umva rata nkwibwire. Umva mugabo, ntabwo tuza. Vugisha ukuri, ntunyara ku buriri? Icyo unyara ku buriri? Umuntu w'umugabo ufite None ntabwo amafaranga wahanyaye. twubaha, ni uko tugenda umunsi ubugambo man. Akajondo wanyaye ku buriri? Genda akasa. Oya, umva nkubwire. Ah, umva rata nkwibwire, yarasinze kukugira inama. Ejo bundi ntabwo bagufashe urimo uracukura ibijumba by'abandi? Inde se wakigwa? Aha Kigwa? ngaha naho ngaha ntabwo bagufashe ucukura ibijumba by'abandi? Nose uririrwa wiyahuza ubugambo wa mugabo we, ninde wakubwiye ko ngukeneye? Umva rata nkubwire, jese ni ngenda gukeneye. Uwo munwa wawe ni Nakugiraga inama. Iyo Ese nama genda uzigire nyoko. Dore amagambo ugira, ubuntu uzabona Ubundi n'umugore. si Niyo mba mpamvu nkubwire wagumiwe ikintu uri umuntu wamugore w'umugabo. azagira umugore. Niyo mpamvu wagumiwe uri umuntu w'umugabo. Nimba nyarakurira Wajya ibyo ubaseriye man. birakureba mugabo. Kejo bundi yambwiye Ufite ubwanwa bugeze Kejo bundi ahangaha. Twigendere, man. Kejo bundi umva rati akantu kamwe, undi uhite wigendera. Nanjye nigiye muri deal zanjye. Ejo bundi umva nyine, kejo bundi yambwiye ko ngo urwaye imitezi. Turi kugenda wumva ibigambo bya kino kintu. Eh. None kitadukereye. Ngaye imitesi nawe nayo. Ko yambwiye ko wavuye kwiba muri botike, ngo ukiba Niba iwanyu- ukibayo kotegisi. Ntabwo yabimbwiye. Iyo nzibye. Ngaho ibaze umukobwa nkawe wiba ibyo bintu, we waza ku muntu w'umukire ngo nkajya nkuha peso. Aho kugira ngo mbane nawe ugira uwo munwa wagira ngo uraroga, uri umurogozi, uri umuraguzi, ibintu by'umunwa nabana n'utafite. Inyungu yararoga, aroga arogesheje amagambo. Reka iyo. Gusa ni umwanya. Rebera. Meze Rebera. nk'abagore b'abagabo bagira ubugabo. Rebera, turimo turagenda wagira ngo ni imbwa n'inuza zurira urugi. Ah, ba, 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 ba. Sha, reka nkubwire, sha kibo, ntabwo bigarukiye aha. Jya ku muntu w'umugabo ufite amafaranga sha. Yewega yewega, nawe ndusenya. Yabuze umunwa. Magenga banza haranaraguje, banza afite nyabingi iwabo yawe data we. Sha, iyo nyabingi y'iwanyu sha izagukoraho, hagiye uzabona ikakujwigiriza, ukazana igifuzo, ugasigara uvuga ngo cogoza ngo yarabimbwiye. Buretse cyareka nkubwire, nyabingi umusi.